يوم فين وكل إلقا نبغى نوكزي تكون مرة كجيري تلسيقا كاوشي كان دي بيجاس تريكا بيبي كونو وابتين نو نو راشي نو بيبي بينا تارنجي وابيكوز برات بيني واني باهوندي ييشي ugose bwo nucike intege gutyo nje binyereka ku rugamba ndimo kurwana nundi ndiye nyine nakure no kurwana ngo nunjyana ngo aza ngo bazana gusubiriza imbere y'abantu ngo banagukubite tsakinzu n'icyo ava nawe n'umuntu nahaye ubufasha bwanjye bite n'uwende n'umutima wanjye singe kugira ubwibone ngo ndi nishize hejuru ariko uriya ntuzishimiye ko umuntu mu babanze se kibi we bitenye koko kongwe ye karame nina na uyu mwana yagiye Valentine eh ari umuntu arifata akagenda gasiga umwana koko Valentine yagiye he ntabwo akubwagiye Valentine rero yahoze ahangaha ariko guhora ahangaha yahoze hano ari kunywa inzoga ngo ariko yahoze inzoga mbona nta mutima afite buna bya uragenda kubeshya se buretse nze wewe Jesus se uragenda isi to ubu ingi niyo yari yasize hafi hari ibindi biri munsi gutya igitanda cye hariho nk'ibicupa bindi nk'ibi ngibi bine yahiritse ura mujinga sinamutimbo ejo bundi koko nakuvuga ngo rero none ndebera hari umuntu nahise numva telefone yarasoni numva bari kuvugana numva yitsa avuga ngo ndaje yanasinze ahita agenda kugibona nabyemereye yagiye yambaye n'urukweto rumwe urundi yarusize hariya yarutaye hari arimo gusohora noneho ubwo ngubwo yahise amubwira ngo ndaze ngo ngizo zo ngo nazi bariye ugurumva yagiye kumugurira izindi yagiye kumuheramo ayandi mayoga uriho ntabwo namenya ngo yagiye kumwira mu kahe kabari kuko ntigeze avuga izina ryahagiye musenyeri wari kunywa inzoga yasinze ibicupa byose yabibiranduye ibiri hariya mu cyumba cye ibintu byose yabisanzagije muri iyi minsi ameze nk'umuntu wera ese po ku Valentine ari mushiki wawe nawe kumuri iminsi arimo kwitwara nabi rwose atari kwitwara neza afite imyitwarire mibi wamwicaje nk'umuntu w'umufamiliye we nk'umuntu ukariweho mukuru kuri we ufite inama nyinshi zo kumugira ukamuha inama akareka ku bintu by'ubucucu arimo akaba umuntu muzima agahinduka kazabasebya agatuma mwese muzamugera mu muhanda mwipfutse kubera igisebo Valentine yabateye ntabwo ari muzima kuko nta mubyeyi muzima wabyaye umwana ushobora kwifata akamusiga ngo agiye kunywa amayoga oya nanjye rimwe na rimwe njye ntekereza ko ashobora kuba yararozwe uzi n'ikindi ubu nanjye nuko agatotsi kari kantwaye nayo niyemeje yuko uno mwana ndi bugumye muba hafi mucunga ubu ni usanze yikurira ubwo nyine nta kundi umuteruye nyine twemeje kuba twembe nta kindi kintu kigomba gukurikiraho vava ashobora kuba afite ikibazo kandi ari guhisha abantu batazi ntabwo umuntu muzima ashobora kwifata ngo asige umwana uruhinja ungana gutya sinzi ikintu byahindurwamo gusa
bibaye bidasaba kumujyana kwa muganga mwamujyana kwa muganga cyo wakorera arahantu akunda kumwera ntaho nzi ni ibintu by'inzogerega abitangiye vuba ntabwo yahoraga n'inzoga ni iminsi ashobora kuba yarihebye ameze nk'ikihebe wagira ngo hari icyamubayeho kidasanzwe kimubaho kubuje nafata umwe ubushize naramukubise mukubitira hano kubera ibyo bintu by'ubusinzi yagiye gasiga umwana agaruka yasize none dore n'ubu ngubu arabisubiriye arashaka kumba mu mukobwa ye ese koko nkuko ganza yambwiye ngo bazankoze isoni mu bantu koko niko bimeze Shana nago namwize ariko wowe ndabizi ndabizi pe n'ubu kuba ngeza hanganye kundana nawe ni wowe ubumbira utuntu tose nkamenya uko nitwara ubeka kugire rero ngiye amakuru na yatambuye ndambi ya unayitambuye nubwo kahite saba dashaka kubenyereka ariko nawe akunda umuryango we ndabizi amagambo ganza mbwira n'amagambo Pasia ambwira kigaragara nuko ngiye kuzasira urukundo nkunda Kayitesi umuryango wose koko habure n'umwe ushyigikira urukundo rwanjye na Kayitesi ariko numvishe sister weda we avuga ko amushyigikiye akose kuba we yamushyigikira bya Mariki manange ndimo ndatakaza urukundo ndurebe urukundo rwanjye ruri kugenda gake gake rurenga mbireba gusa kayite sindagukunda kandi ko bwanjye ndumva nanakuzira pe mana ndakwinginze sinshaka kugenda ngo mvanga nsiga urukundo rwanjye Mana utumbi? Campus. Kabis. Ali. Mungu akupiri kwa sana kodi. Namazo kumi mwanu wangu kwenye na mwenye pe. Wowe. Yeah.
Beti Bakunzi ba filime nyarwanda tukuzene filime nshyashya isohotse aka kanya yitwa Dufite Imana Dufite Imana. Mugore mwiza nagiye hanze njya kwiga ariko nza gutera umukobwa inda mbyara bwiza none nguyu yego rwose mugore mwiza ndagukunda nzamurera kutambwiye kufite nundi Zenano ndakuje mu cyumba. Iri guca kuri YouTube channel yitwa Big Family TV. Reka nsubiremo yitwa Big Family TV. Nyarukira y'ubwa mbere mu kuyireba kuko kanya tuvugana. Yahageze. Wire bako ahubwo se uribona? Ubu bona wananyigereza? Eh? Ariko wundi bwi. Uri ugira umutima cyangwa n'icyumbano baguteretse? Eh? Nibe nange n'umutima kowe ntabwo ngukira. Niba barashize kwa muganga. Na uri mu kimoteri ugende ushaka ubutora. Ubukoreshe kuko mba mbona ukoresha igice cyo hasi gusa. Dufite Imana, Dufite Imana.